Bakunzi ba David TV rero ubu none hatuvugana ku isabato uyu munsi twakiriye umushyitsi ariko mbere yuko bibwira turagira ngo tunyuzeho kimwe mu bihangano afite hano ubwo reka tubyumve ubundi ibindi ubundi muraza kumwumva Uyu mushyitsi rero twakiriye ndumva naguha umwanya mukaganira ukamubaza amagenzi n'abagenzi ye murakoze cyane murakoze David mama makuru amakuru nayo keretse wowe murihangana mwumvishe n'indirimbo aririmba ntabwo ziri mu rurimi rwacu ariko ntimutinye kubera ko muranzi mama agiye bareko muri Burundi turi Burundi baraba agamboti nafe wetu cyo tuti nabuzibo mayagara cyayagara tukurabyo tucyari deco mu studio nange nsaze wonzi jemba buzeko chaleko ku Davido TV kubamba denzi janga and you following and getting Kevin Tevin Yomida wakuwadenga ebisinga bambisimayi kubyogera but at least mba nsobola okuwulira ngamba ha kintu kibadde kisufu aratubwiye ngo rimwe na rimwe yazaga agacangaha ubundi akadukurikirana ku mbuga nk'uko namwe mujya mubikora nawe n'umwe mu bakoze subscribe namwe mubikore none ngo yafashe umwanya uyu munsi aravuganire kanze nsure bari abantu kuko bafite amakuru meza kandi bari gukora akazi kabo karibu kakati mama mbadenja garo we yanjure yari abantu yes amanya ne dobozi mpitibwa Vanessa Harriet kasagalira abanjye go bamanyenga seyeya amazina ye yitwa Vanessa Harriet kasagalira benshi bazi nka seyeya rinyakenyo seyeya na kona kishongoro kanje ahubwo abantu basalawo kumpiteri nyo nuvuga ngo seyeya ni nkuko tuzite bose babireba nuvuga ngo seyeya ni imwe mu ndirimbo ze abantu bamumenyeho uyu nguyu ni umunyarwanda kazi twasuye ubwo twatemberaga duhura nawe ni umunyarwanda kazi nuko nyine murabizi nuko byagenze birangira ururimi ruri ariko nawe muri bikeya ari buze kuvuga cyangwa muri buke muri bwumva babwira aragira ngo agire icyo ababwira mu kinyarwanda mbese hari na gake wibuka akanyarwanda rwose ndabibuka bikeya ariko bikuriye kumbaza aha baravuze ngo hari ibyo yibuka muranzi neza none impara bituzi cyari cyo niki no umunyarwanda atembazi embazi Ruganda yes embazi torumato gimanye mu kinyarwanda just mu Ruganda embazi still tujita embazi ngiye kora muri muki eya sanku embazi ni shoka ya simu nikababwiye muri hangana ari mujyanye mu cyakanyarwanda mu cyaro kakati mama tusanye so kuraba nange nesi me basanga katu burira bari aburiye ari abantu David TV wasanga nga TV kikaki mpozo bantu oba wa de message ki abanonya David TV bera ko cyo bagamba David TV nze najituka ko ngerike ebintu ebinyuma eriko ebyobufuzi okutwaliza wamu egenze nyamba ko okutegera enyo bice obudde buno ebiri mu Rwanda yes wade nga siriyo but ngenda following na yenga tukubereddewo yes ne nze ne manya kye kiri mu Rwanda esawa zino agaka gwawo galigatya ya Omukobaga manchaba yeyo. Ya, abali yeyo ngo ali munyarwanda li Uganda. Naye ngo yagala okumanya ekiri mu Rwanda kati.
genda ku Dev TV, just subscribe, liking a page yobaya TV yo, then olekewo comment yo. Kubanga buli kimu genda kubochi. Arabikubwiye neza, arakubwiye ngo uri umunyarwanda, uri mu Bugande cyangwa se uri hehe, ukaba ushaka kumenya makuru yo mu Rwanda uyu munsi wa none ubu tuvugana, genda aho ngaho kuri YouTube yacu, ukore subscribe, ukore like, nurangiza numara gukora like, ushatse wakora dislike bitagushimishije, ariko nurangiza usigeho comment kuko icyo gitekerezo turekeye kiyubaka abanyarwanda. Murakoze kakati mama wange Vanessa, yiswe Vanessa. Ntabwo tuzi byamuzanye muri Vanessa Harriet Kasagarira. Aha, kati mbadenja garo tuburire gwani okora muri muki katoze ngaki tuburire kakati. Vanessa Harriet ndi mchala muyimbi. No muririmbyi n'umuhanzi. Yes, akayimba ko kemulide kabadde yeyo mu background nga tutandika bakayise mfukirira. Kako? Yes, kayimba kange. Ogawuride akakana akayimba kako? Yes sebo. Iyi ndirimbo ngo niye ntago narimbizi nge bari bambiye gucuranga. Eko yimba burundi. Bari bale kusima muna. Bana yimba burundi. Kakati, kakati. Mbade mbuza, ulina yembe nyimba meka mama Vanessa? Vanessa hule chenyine nyimba nya. Afitindiri mbi enye? Yeah. Akamba kaita mfukirira, akakabade mfukirira. Timfukirira, mfukirira love no. Mami yongeza mfukirira love yote nkuba konda. Ihe mfukirira, mfukirira love no. Yongeza mfukirira love yote nkuba konda. Ba manager. Nguwe yiswe Vanessa ni umunyarwanda mwene wacu akeneye impano, akeneye inkunga, akeneye abantu mwamufasha kumurumba ko impano ye aririmba neza ntago ameze nkanjye muranze ko ntaze kuririmba byarananiye. Yes, akayimba ko kubiri bakayita seyeya. Indirimbo ya kabiri yitwa seyeya, bayimbiremo. Tamukwano seyeya. Akati seye ya tugende koma nyije tunakoma yagwe mulodi gwe nonze. Akayimba ko indirimbo nyituye mukanyiko mutawaza je tirinda kwema. Aha, akarimbo ndakagutura bakunzi ba David TV rero mukiraho ngaho murabyumva ko twagenze rwose kabisa. Narabwiye ngo ahantu hose nzahajya, aho muzantuma hose nzajya rwose, kandi nzajya indirimbo n'indirimbo zaje. Bivuze ngo rero urubyiruko turahagurutse nuko ubundi hasigaye dutera imbere. Mwibuke gukanda iki bakore subscribe, ba liking, barangize batange n'ibitekerezo kugira ngo tumenye icyo umuntu munyarwanda ashaka ku isi. Ukiraho reka nkwibarize muhungu wanjye, umbarize umushyitsi, umumbarize ngo ese channel yitwa nk'iki? Mama kandi tubade twagaruka kumanya uwakora wariyo koze ko channel ya YouTube kwe bayinzo kufuna ibintu byo. Yes, nyina YouTube channel yange era ayagala okumfollowing. Ushaka kumukurikira? Mbadde nsaba owandike Vanessa. Yasabaga ngo wandike Vanessa Harriet. Vanessa Harriet. Oba bobo yagala luyimba genda yo wandike. Wa ushaka indirimbo genda wandike seyeya mu Kinyarwanda nta kibazo. By Vanessa Harriet. Vanessa Harriet. Oba wandike mfukirira. Cyangwa wandike mfukirira mu Kinyarwanda. Yes. By Vanessa Harriet. No, by the way, let me tell you this. Abantu abagenda okulaba akantu kano bagenda bera mixed up. Aba Tanzania bagenda kalaba, aba na Uganda bagenda kukalaba, n'Abanyarwanda. Abanyarwanda turakareba, aba Tanzania turakareba, mbese muraba muri imvange. Buri muntu wese yandike mu rurimi rwari busobore ariko uragendayo usaki seyeya cyangwa Vanessa Harriet mu buryo bwose buri busobore. Kakati Vanessa tuba dawe. Wariyo uri deko ku muzeyi Kagame. Yes. Kagame wariyo muri deko. Namuhulirako. Oyo ngo muhulanga musajya ki? Of course, Kagame ye president wa Rwanda. Echo nchimani. Echo nchimani. Na ye kati byakyukamo. Muri mu Uganda, na ye kati byakyusemo. Twafunye yo president omupya. Bamwita Thomas Nahimana Padre. Just father. Okitegedde? Oyo ye mupya kati. Ye president wa Rwanda. Kati ye bade history chafayo. President Kagame used to be the president of Rwanda, but right now we have a new one.
Nanyumvise ko nangira uruzungu iyo ngeze mu bazungu. Nangiye ngeze mu bazungu ndagwacu. Kakati mbade ngamba. Abanarwanda. Okubanga batusibire eno mu Uganda tebagala tudde yeriwa ewaffe. Kati njagala obarage nti balina bingi bye babikira okugeza nga talanta, okugeza nga olulimi olupya, for example Luzungu, njagala obambulizeko mu Luzungu. Balage nti oli Munnarwanda. Abanyarwanda babuzeko mu Luzungu. Baragireko. Yeah, good afternoon to everyone who is on David TV. It's me, Vanessa Harriet, who is saying hi to you. Mugamba mchafene Uganda bitu nyumira. Speaking English, whatever English you want. I don't know that side. Mama ogera lulimi chinze simanyi na yenga feno. Uganda chitu nyumira. Yeah. Arababwiye ngo Bugande buraryoshye ngo ubuki n'amata ntibishobora ngahubwo ahubwo ntavuga nabi mwabantu mu mukajyanda besha uwe nkawe ari kugirira impuhwe ababyeyi be bashobora kuba bari yo ngiyo bahurane namaje bahurane ibibazo kandi nabafite umunezero bera ko cyogamba abazade babari eri nkimanyi bajya kuraba abazade banga bari yo kubanganze cyenyezo bagamba Uganda sinayo bujajja inaha ntabanyira kurafite ntana sinayo basenga ntabanyira senge okuleka abo bambi basenga benena ya bajjane batate era nabo mu waziti ntambala aha uretse banyira senge banyira rumafite baje mu gihe kinambara yayindi ntabandi nabandi mfite bose bari yongiyo sinzi uko bameze nabo naba nagize umugisha wo kubabonaho ahubwo ndabivuga nkumvangiza no mubabaro ku mutima kuba utabona ababyeyi bawe. Just she is a Rwandan, she is there in Uganda, she don't have an opportunity to see or visit her parents. Bera ko cyobagamba okubanga toyina mukiso okuyamba n'ogenda keri nga Munnarwanda obuze ko bano aboruganda funacho bagamba chona baganda banga bali eyo feche muba mumanya tuli eno tubasubwa neyo lusi tufeiringa tuba twagala okujja eyo ne batugalira mwabyumvise bari naha barabakumbura ariko rimwe na rimwe bashaka kuziyo ngiyo ntibabemerera barabafungiranye imipaka ngo barayifunguye ariko ni foto murabizi mpozi nechidala kandi nibindi mwinzo okubere yonga mwabambi muri mumbera nga sino mushobora kubaho ngawo ibibazo ari ibibazo naye ngate and at least embere somehow better ahanga hangu somehow nuvango imeze neza ukuntu buhoro buhoro yego kakati Vanessa ngabwe tusibura aba David TV mbade njagaro de maka yimba kalika mfukirira just lwachi abantu tobawuliza muko museyeya eh nayi lwachi wa ma lwachi tobawuliza leka dukire ka tubacurangira akaririmba bakita kubanga obuyimba tuyina bunji indimba afite nyinshi indimba afite nyinshi afite seyeya afite mfukita mulwandyo yo waliyo omuyimbi mukwano gwange ah ngafite n'icutize z'abahanzi mu Rwanda ninde ncuti yawe Pastor Tewo simanyo bajyacyariyo afite yo mwene wacu Tewo sometimes ajya ku Uganda ne tubera ko naye Tewo ngo ni ncuti ye Tewo baragusuhuje Vanessa Harriet nkwagala nyo I love you so much gwarabikubwiye rwo n'uruzungu nge ntago nize yagala baba kubire muko mukayimba seya tugiye kumva karirimbo bakita seya abantu bose abaturage bumuriza nyabikenyi wacu nari ndimo mburana umuhanda nguyu nari mburana umuhanda wo kundiza dore muri wacu nyabikenyi aba mukagituma mwese ndabakunda cyane turabakumbuye mbadenjagara obagambye kayimba bakaita seyeya kati mbade nsaba obanyonyore mu Rwanda rwomanye kitegeza ki seyeya seyeya ni ikintu kigenda buhoro buhoro jasi siro ya ikintu kigenda buhoro bitware gake iyoroshye nyerera kandi byoroha kandi biryoshye katwumva karimbo ka Vanessa numve ku murongo turacyari minota mike ya turagaruka Thank you.
Yimba. Akati seye ya tugende Omanyi jatuna kuma Ye kwa mulu jikwendonze Akati seye ya Mukwano seye ya tugende Mukwano seye ya tugende Omanyi jatuna kuma Ye kwa chisamba kwetumbera One kuwa kuwa ufananyi Ngatuli wa muera nganza kufumbira Nani, Kakati mama wange wanje abuyimba mbuulide naye mbadde ensaba damu oba jukize we babusanga mwena mwena abanyarwanda mwese abanyarwanda mwumvishe utwo turirimbo mbadde masaba mugende mu subscribe ku channel mu subscribing ku channel yange mugende mushake chene ye cyangwa channel ye yiswe Vanessa Harriet ni umugande w'umunyarwanda mbese ni umunyarwanda w'umugande none yababwira mugende mukore subscribe ku chene ye kugira mujye mubona uturirimbo dushyashya abantu muri yo ngiyo mutajya mwumva ku turirimbo tw'amajwi meza y'iwacu base sirekayire bwa murabibuka aba nabuzukuruza aba nabuzukuruza babasigiye impano mu yandi magambo dufite abuzukuru n'ubuvivi n'ubuvivu bashoboye boss noneho rero genda ushake kandi kamabwire n'iki ngiki ehe ajya kizaza mu kinyarwanda kuri televiziyo ingiyi nzaza mbabwire banyira kuri banje araje ababwire noneho nabanyira kuri tuve kuri bakantuza tutazaho baturutse mbabwire n'iki gena abwiye ngo no kumusozi umusozi azababwira n'icyaro yes icyaro cyaro nk'uko uvuga ngabogamba center akatuni bajajya bange kwe bari azababwira naho abaturage ababyeyi we bari banyira kuri banyira rume banyira senge bose azagaruka ze kubabwira aho batuye yes ni karibu kuri David TV murakoze twababwiye ngo nakagaruka yeah imana ibaho umugisha yego yeah.